Banyarwanda, Banyarwandakazi, muteze amatwi Radiyo Impala, tubanje kubasuhuza. Ku bufatanye bwa Radiyo Impala n'ikinyamakuru The Rwandan, mushobora gusanga kuri interinete ku murongo wa www.therwandan.com. Twabategura ikiganiro cy'uyu munsi. Muri kumwe na Marc Matabaro. Nabibutsa ko Radiyo Impala yumvikana guhera saa moya kugeza saa mbiri z'umugoroba buri munsi ku mirongo migufi kuri metero 16, ni ukuvuga megahertz 17540 mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Mu gutangira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, tubanje kubamenyesha ko umutumire wacu w'uyu munsi ari Bwana Jean Damascene Munyampeta. Ubu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishyaka PDP Imanzi ritavuga rumwe na Leta y'u Rwanda iyobowe na Perezida Paul Kagame n'ishyaka rye FPR. Nabibutsa kandi ko umukuru w'iri shyaka Bwana Deogratias Mushayidi afungiye mu Rwanda muri gereza ya Mpanga, aho yakatiwe gufunga ubuzima bwe bwose. Bwana Jean Damascene Munyampeta, mbanje kubasuhuza. Mu gutangira ikiganiro cyacu, nifuzaga ko mwakwibwira abumva Radiyo Impala muri make, ukanababwira iby'ishyaka ryanyu n'imigambi yaryo. Urakoze Bwana Matabaro, nagiranye nkusuhuze kandi ugeze neza ko watumye nza kuganira n'abanyarwanda. Umbajije kubaza ikibazo uti wakwibwira abanyarwanda muri make. Ntabwo mu by'ukuri nakoze politiki igihe kirekire cyane, ariko nkuko wabivuze nitwa Munyampeta Yohane Damascene, nkaba mvuka iwacu Kibungo. Natangiye politiki mu 1992 ubwo amashyaka yatangiraga mu Rwanda. Ntangira mu ishyaka bitaga Parti Liberal do Parti UTPR mu Rwanda, n'ubu iracyariho. Nyuma yaho rero, nyuma y'intambara tumaze gutakaza abantu benshi, ibintu bimaze guhidugera, politiki nayivuyemo, nisubira mu mashuri ndiga kugeza igihe nyarangirije nganzi nanga mu Burayi ndakora. Ejo bundi rero nyisubiramo mu 2010, ari uko umuntu bita Mushayidi Deogratias afunzwe, nkareba akarengana agiriwe, nkareba ukuntu leta imugaraguje agati, nkavuga ntago nareka umuntu arengana kandi naharanaga ubwigenge. Muzi ko Parti Liberal ivuga ishyaka ihanira uburenganzira bwa buri muntu. Narahagurutse ndavuga ntago nareka umuntu arengane, nibwo nafatigije n'abandi bari bashinzwe bari bari muri iryo shyaka PDP Imanzi kugira dushobore kumurenganura, dushobore gutuma nibura agira abantu bamwunganira mu rukiko. Ubwo rero kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu mfatanye n'abandi bose baba muri PDP cyangwa mu yandi mashyaka kugira ngo turebe ko twagobotora u Rwanda muri iki gitugu kibomo na leta ya FPR, kugira ngo turebe ko ibyo twifuzaga kuva kera, ibyo uburenganzira twifuzaga abanyarwanda babugeraho. Nkaba rero ndubatse mfite abana babiri mba hano i Buruseli. Ikindi kibazo cya kabiri wambazaga uti ese ushobora kubwira abanyarwanda ishyaka ryanyu icyo ari cyo, aho icyo rishingiyeho, imigabo n'imigambi yabyo, n'icyo rishobora kuba ryageze ubu ngubu kugeza ubu ngubu. Icyo ni ikibazo cyiza cyane, binyereka mbese ko mbaze kuba abanyamakuru b'inzobere, ndagushimiye cyane. Imigambi ya PDP Imanzi rero dukunda kuvuga yuko ishingiye ku ngingo ebyiri zikomeye. Yego hari ingingo nyinshi, ariko ebyiri nizo kuri twebwe twakwita kamara. Izo ngingo ebyiri rero, imwe ni ubwiyunge bushingiye ku biganiro bisesuye hagati y'abanyarwanda, indi ikaba demokarasi isangiwe na bose. Ubwiyunge bushingiye ku biganiro kubera iki? Kubera ko tubona kuva u Rwanda rwabaho kugeza kuri twebwe kuri PDP Imanzi, ibiganiro bisesuye hagati y'abanyarwanda biteye byabaho, abanyarwanda bagikekana bakitana ba mwana, kandi ingaruka zabyo turazibona. Leta yose igiyeho ihindura amateka uko ibyishakiye, ikandika amateka yayo uko ibishaka. Urugero dufite ni urwabayeho kuri leta za mbere, ni urwabayeho kuri leta z'ubungubu, y'ubungubu. Buri gihe bandika amateka uko babyifuza. Muri PDP Imanzi rero dusanga ubutegetsi bwose buzasimbura ubwategetsi bwa FPR, niyo butabanje ngo baha abanyarwanda urubuga bicare basase inzobe baganire ku bibatanya, maze bashakire hamwe umuti ibibazo kugira ngo bitazagaruka ukundi. Biramutse bitagenze bityo, twatuma kubakira ku musenyi, twatuma kurimira ku rwiri. Byanze bikunze iyo leta ubwo bubane, iyo ubwo butegetsi bushyizeho bwazongera bugahinduka, bwazongera bukagwa nk'ubwo ubundi bose bwagenze. Ariko duhereye kuri bya biganiro, abanyarwanda bose bakarebana mu maso bakavugana nta kintu kimwe waciye ku ruhande, nta kuvuga ngo turahora, nta kuvuga ngo tukomeje gufunga abantu cyangwa kubica kuri stade, tugamije kumenya ukuri ku mateka yacu. None aya mateka twayaheraho, uko kuri twaguheraho, abanyarwanda bakavuga ati noneho kuko tumenye ukuri reka duhera aha ngaha. Niba kuko dupfa amoko, niba kuko dupfa uturere, niba dupfa ubutaka butoya, niba dupfa ubutegetsi,
icyo kintu tukakimenya noneho bigatuma tugishakira umuti ubuziraherezo. Ibihugu turimo cyane cyane nk'Ubirigi cyangwa ufate nka Canada ni ibihugu byagiye bigira navuga amashyamirane hagati y'uturere tumwe na tumwe tutakwita amoko iwacu kuko iwacu amoko atuye hose, ariko bagiye bashaka umuti ku buryo ibintu by'intambara birangira iwa Burundi. Icyo kintu rero nk'uko Marite Tetero kingi yavugaga ngo I have a dream, natwe no kuri PDP we have a dream, twifuza ko icyo kintu cyazabaho abanyarwanda bagasasa inzobe bakaganira bagashaka ibatanya kugira ngo bashake umuti wabyo ubuziraherezo. Naho bitagenze bityo nk'uko nabuze mukubwira twatwubakira kumusenyi. Ikindi cyakabiri gikomeye kuri twebwe ni demokarasi isangiwe, ko turavuga tuti nk'uwo mu Rwanda bajya bavuga ngo batutsi mu 14 ku ijana ngo abatutsi mu 80 ku ijana n'abatanu hari abatwa mu nyarumwe ku ijana. Twe rero tubona mu PDP twabona dukoze demokarasi ya yindi bita enorme univoir, buri muntu akagira ijwi rimwe, byagenda bite abahutu bazaba bateka abatutsi kandi ntago byazana amahoro mu gihugu cyacu. Ibyo byatuma umuhutu umututsi atazumva yibu gihugu cye yishimye, kandi twivuza ko kugira ngo aboneke amahoro ari uko umuntu wese aba mu gihugu cye akibonamo. Dushaka rero ubutegetsi abantu basangiye buri muntu wese abwibonamo, ntago dushaka ubutegetsi ho aho umuzasanga igisirikare kigizwe 99% ku ijana ubwo ku umwe, aho uzasanga abaminisitiri baraturutse ahantu hamwe, aho uzasanga abantu abategetsi bose bo mu za ministeri baturuka mu karere kamwe cyangwa ubwo ku umwe. Icyo bintu bituma umuntu atabwibonamo. Ndaguha urugero, muri leta ya mbere igisirikare cyose ngiye wacu ni Kibungo, twatuzi ko nta muntu Kibungo urenza grade ya jida, ni ukuvuga ko Kibungo ntawe twabonaga mu gisirikare cyari kiriho. Ni ukuvuga ko ubungubu nabwo abari ku butegetsi ubungubu igisirikare cyose cyose urebye bafite amapeti bose n'abantu baturutse Bugande n'abataraturutse Bugande baturutse ahandi, ariko bose n'abatutsi. None se mwumva umuhutu uri mu Rwanda yakibonamo icyo gisirikare gute? Mu gipolisi turabe mushoze. Urumva rero dukurikira amateka tuvuyemo, dukurikije ukuntu abantu birukanse ku misozi abandi bakicwa muri Congo, ntabwo umuntu yaba mu gisirikare mu Rwanda atibona muri iki gisirikare, atabona muri izo za ministeri, atibona muri icyo gipolisi. Dukeneye ko ahantu hose hafatwa ibyemezo buri munyarwanda asabyibonamo, yaba umuhutu ya mututsi akibonamo ko bikwiye. Ese kuki tutavuga tuti niba perezida abaye umuhutu reka minisitiri w'intebe w'umututsi, niba generali abajenerali 50 babaye abahutu 40 b'abatutsi, kugira ngo umututsi nawe yumve ko arinzwe, umuhutu nawe yumve ko arinzwe, umutwa nawe yibone muri uru Rwanda. Naho bitagenze utyo nkuko nabuze nkubwira twatwubakira ku musenyi. Dushaka leta irambye, ntabwo dushaka amahoro. Tuzagira imyaka 10 abantu bakongera kwirukanka. Ngiye kukubwira mfite abana babiri, ntabwo nifuza ko abana bajya mu Rwanda ngeje ubundi bongeye birukanye cyangwa bongere batemagurwe n'abandi n'abantu n'abaturanyi babo. Ibyo ntabwo byifuza. Kugira ngo ibyo bintu bishoboke rero nuko baziza ku bya biganiro tugashaka umuti, uwo muti tukawushyira muri ya demokarasi isesuye. Leta yose izajyaho rero PDP Imanzi ibigira ini condition kugira ngo ijye muri ubwo butegetsi, igomba iyo leta izajya igomba kwemera ko izategura ibyo biganiro, igomba kwemera nyuma y'ibyo biganiro ko ibyo bizategura ubutegetsi abanyarwanda bifuza. Ngicyo icyo PDP iharanira kandi gikomeye cyane. Icya kabiri wagize uti mwamaze kugera kuki kugeza ubu ngubu? Nakubwira ko twageze kuri byinshi mu by'ukuri, ariko icyo nibandaho cyane cyane kinashimisha cyane ni uko uyu mwaka twashoboye kugeza kuri PDP Imanzi mu Rwanda. Ndavuga umwaka ushize mu 2013 twashoboye kugeza PDP Imanzi mu Rwanda, tuyigeze ku Banyarwanda. Ubu ngubu bivuze PDP mu Rwanda bazi icyo ari cyo, bazi ko PDP ari ishyaka ryashinzwe na Mushahidi, bazi ko PDP ifite abanyamuryango mu Rwanda, bazi ko PDP yatse n'uburenganzira kugiye gukoresha inama yishinga ishyaka ku mugaragaro. Ubu bwose ubwo burenganzira bongeye bakabusubirana, ariko abanyarwanda bose Munyampeta ntabwo ari ukuguca mu ijambo. Icyo kibazo tubenda turaza kukigarukaho, twaba dufashe ikindi kibazo noneho icyo kibazo kijyanye na n'ibyo by'uko ishyaka ryanyu rimaze gushinga imizi mu Rwanda, nacyo turaza kukigarukaho kuko mu bibazo twateguye n'icyo kibazo nacyo kirimo. Nta kibazo rwose. Noneho ahubwo twajya ku kindi kibazo abantu benshi bakunze kwibaza cyane cyane abari mu mahanga n'ahandi. Ese Mushahidi ahafungiye mu Rwanda muri gereza ya Mpanga ameze ate, amerewe ate, ubuzima bwe bumeze bute? Mbese muri make muramufasha iki muri ibyo bibazo arimo? Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Abantu benshi barakibaza ko Mushahidi arazwi cyane. Mushahidi rero nk'uko bizwi ko arafunze, nk'uko bitangiye bivuga mu kanya arafunze, ariko nk'uko abantu bamuzi ntabwo Mushahidi ajya abura ukwizera na gato. Mu gihe iyo cyose igihe cyose dushoboye kumutumaho cyangwa nawe agashobora kudutumaho, aradubwira aseka cyane. Abantu bagiye bakumusurubaza bavuga bati uriya mugabo wajya aho ntafunze, aseka cyane avuga ati ntago mfunze burundu nimukandirire ngo mfunze burundu, ntago mfunze burundu kuko leta yamfunze ntago izamaraho burundu,
kandi si yose izineza ko mfungiye politiki niba rero leta yamfunze itazamaraho burundu nuko ko mfunzwe imyaka bazamaraho nuko niyo kerekana ko umushahidi afite ukwizera kudukomeye adacika intege na gato yizeye amahoro amahoro n'ubwiyunge yateraniye azi ko azabigira byanze bikunze kandi biramushimishije abonye imbuto yateye ushahidi ajya kujya muri Afrika PDP yari imana batarenga 50 none ngo PDP ejo undi yakurenganzira niko nkubwira yari ifite abantu barenga 800 mu Rwanda nak'igihumbi nuko akuru yambuto umushahidi yateye imaze gukura cyane umushahidi araho arafunze nk'abandi banyururu ariko kwizera gufite pe azi ko yamahoro yaharaniye kwa bwa bwiyunge yahaniye mu hagati y'abanyarwanda azabugeraho byanze bikunze icyo rero tumufasha rero ni ugufasha twabanje kumufasha kugira ngo ashobore kuburana afite abamwunganira nyuma yaho tumufasha kubera ko afunze kugira ngo ashobore kubona abamusura baba bavandimwe babe inshuti baba n'abanyamuryango bamusure kugira ngo abone ko atari wenyine kandi abone ko imbuto yateye hari abantu bayikurikije ni byiza kuba twumvise amakuru ya mushahidi kuko hari abantu benshi bari bahangayitse bibaza uko bimeze ariko ndumva nubwo afunze bwose afunze ku mubiri wenda ntafunze ku mutwe kandi icyo nicyo cyangombwa nibyo rwose dukomeje ku kindi kibazo wenda negeze guca mu ijambo igihe warubikomojeho nibazaga kubijyanye na n'ikibazo muri no minsi cyagaye mu binyamakuru twamenye amakuru yuko mufitanye urubanza na meya wa Gasabo witwa Wirindizeye bise urwo rubanza ruturuka kuki bimeze bite ushobora gusobanurira abumva radio Impala muri make iby'urwo rubanza urakoze urubanza dufitanye na meya ntarundi nuko yatubujije uburenganzira bwacu kandi amategeko y'u Rwanda aduha mu Rwanda bavuga yuko amategeko ashinzwe kugenga amashyaka avuga ko iyo abanyarwanda bafite uburenganzira bwo gukorera abanyarwanda bashaka kwishyira hamwe haba umutwe w'ubushinga politike basaba babimenyesha ntabwo bavuga gusaba babimenyesha ushinzwe akarere ko bazakoresheza inama mu minsi itanu mbere yuko inama iba twe rero twandikiye meya ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 9 2013 tumusaba ko tuzakoresha inama yo gushinga ishyaka ryacu meya yafashe hafi ukwezi kose kugira ngo ige dosiye ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 10 aradusubiza atubwira ati ndashaka kumenya adresi y'inama izabera turayimwandikira turayimuhereza ku itariki ya 29 nuko umunsi ukurikiyeho yaradushubira atubwira ati bwa burenganzira mwasabye murabuhawe mufite uburenganzira bwo gukoresha inama muri mu karere nyobora icyadutangaje rero nuko ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 11 ubwo harasigaye iminsi ibiri gusa kugira ngo inama ibe nibwo meya yatwandikiye atubwira ko bwa burenganzira yaduhaye tubwambuwe kubera ko urubanza rwa mushahidi yasanze ngo baramushinjije ibyaha byo gushaka kugambana igihugu ngo kubera iyo mpamvu ngo ntago ashobora kuduha uburenganzira bwo gukoresha inama muri komereye nyamara icyo yibagize ni kimwe nuko ntago twamwakaga uburenganzira twaramumenyeshaga gusa ariko ibyo twamusabaga noteri twamusabaga abapolisi ibyo nibyo byatumye mu by'ukuri tuvuga uti araturenganyije mu butegetsi rero mu mategeko mu Rwanda iyo umuntu akurenganyije gutyo hari inzira iteganywa niyo kubyita gutakambira mu Kinyarwanda gutakambira umukuri twatakambiye ministri mukuriye tumwandikira tumaze ku itariki ya 6 duhita tumwandikira ukwezi kwa 11 tumwandikiye adusubiza ku itariki ya 10 ukwezi kwa 12 atubwira ko yasanze kuri we icyemezo cya meya gifite ishingiro ibyacu mu Rwanda turabizi ko bakora tuzi neza ko n'ubundi icyo cyemezo ushobora kuba aragifashe wenda babivuganyeho ariko twebwe ntabwo biduca intege ko turabona ati niba turi mu gihugu bavuga ko cyubahiriza amategeko reka twereke abanyarwanda ko ayo mategeko akora cyangwa adakora ubu rero ni igihe duhaye FPR n'ubutegetsi bwayo bwo kugira ngo berekane ko ubucamanza bwo mu Rwanda bukora koko ubwo nyuma yo gutakambira minisitiri kindi amategeko ateganya nuko mushaka kurega mu bucamanza bakaba bakiranura ubu rero niwe twareze meya wa Gasabo kugira ngo azasobanure ukuntu abuze abanyarwanda kwishyira hamwe kandi amategeko yibemerera ibyo yavuze ngo dosiye ya mushahidi ngo niyitubuza imuza kuduha uburenganzira nubwo bwose nabonye ejo ndavuga ibindi mu itangazamakuru ibyo byashobora kuzavugwa igihe twatanze dosiye yacu yo kwandikwa twe ntabwo twari twatanga dosiye yo kwiyoniva twe turayigeraho twari twasabye uburenganzira bwo gukoresha inama noneho iyo tuza gutanga dosiye mu kigo bita RGB Rwanda Governance Board nicyo wenda cyari kuvuga kiti mu rubanza urunuru rwa kanaka hari aho tubona hari inzitizi ariko ibyo ntagaragaza ka meya meya rero yarenze uburenganzira afite ubwo burenganzira yarenze nibwo turimo kumuregera kugira ngo amategeko y'u Rwanda yongere yubahirizwe niba koko bifuza kuyubahiriza ibyo ejo bundi rero nabonye avuga ngo PDP ngo yari ifite ngo imigambi ngo yo gukoresha inama ngo muri iyo nama hagomba gucurwa imigambi yo gutera igihugu biratangaje cyane kubona abantu bagiye gutegura umugambi wo gutera igihugu bagatumira meya bagatumira
police iyobowe na meya bagatumira umunoteri watanzwe na meya kugira ngo baze muri iyo nama. None se meya, none se iyo police, none se uwo munoteri nabo bari muri uwo mugambi? Ikindi kandi amastatu yacu twayishyiriye meya, twashyiriye noteri wa Gasabo kugira ngo yakosore mbere yo gukora inama. Arayadukosorera, arayaduha. Muri uko gukosora se hari aho yabonye handitse gushaka kugambana igihugu? Ese mwagiye kugambana igihugu ayimenyesha isi yose, akamenyesha n'abagomba kugambana yaba aribo? Ibyo ntabwo turabibona. Murumva rero ko meya yivuguruza kubera ko yabonye ibyo yatanze mbere bidafite ishingiro, arimo arahimba ibindi, ariko nabyo ni ubusa kuko ntazashobora kubyerekana. Murakoze Bwana Munyampeta kudusubiza kuri icyo kibazo. Ariko mbere yo gukomeza, wakomoje ku byo kujya gukora politike ku ishyaka ryanyu ryageze mu Rwanda, bihita binyibutsa ko wari kuri icyo gikorwa Bwana Karangwa Semushije Gerard yavuye mu ishyaka ryanyu. Ese hari aho byabihuriye n'icyo kibazo, cyangwa hari icyo mwatubwiraho mu make kuri icyo kibazo cya Karangwa Semushije Gerard uburyo yavuye mu ishyaka, niba wenda n'uruhare rwe kujyana ishyaka mu Rwanda uko byagenze? Icyemezo cyo kujyana ishyaka mu Rwanda cyafashwe n'abanyamuryango mu nama rusange yabereye hano ku itariki ya numva ari ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ushize. Twakoze icyo bita conclave, tumara weekend yose tubiganiraho, turabyemeza, tunabitangaza abanyarwanda. Icyo cyemezo rero ntabwo ari cya Karangwa. Karangwa yakoze akazi ke twamushinze, twari afite misiyo y'amezi 6 yagomba gutangira ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 6 ikarangira ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 12. Iyo misiyo ya Karangwa yayitunganyije kugeza kuva kuri A kugeza kuri Z. Ibyo ndabyemeza rwose. Ikibazo cyabaye n'igihe ni uko ubwo PDP yari imaze kurangiza icyo bita rukura administrative, ni ukuvuga gutakambira minisitiri, tumaze kubirangiza, umuntu twari twaratumye witwa Karangwa ntabwo yashoboye gukomeza izindi twari twaramutwenyeje. Ni ukuvuga inzira yo kujya mu bucamanza, we yabonye byamuteza ikibazo wenda cy'umutekano we, ahitamo kutubwira ko atabishobora, atashaka gukomeza iyo nzira. Ntabwo turi mu bavandimwe rero, nawe ushaka gukomeza iyo nzira twateganyije kandi iteganywa n'amategeko, none se wasubira mu Rwanda kugira gute? Wasubira mu Rwanda mwese ugiye gukora iki ko inzira amateka ateganya udashaka kuyikurikiza? Kandi twebwe mu PDP tudashaka guhagarara aho ngaho, ntabwo twahagarara tutarangije inzira zose amateka ateganya ngo twereke abanyarwanda yuko inzira amateka ateganya twazirangije. Nuzi tutabikoze ejo babaza FPL cyangwa perezida wa Repubulika bati abo bantu bafite izindi nzego bashobora kuregamo ntibazirezemo, twabasubiza ngo iki? Twe twavuze ko mu Kinyarwanda ibyo bita kubandwa habona, ntabwo ubucamanza ntituzi icyo buzakora, ariko turashaka kubandwa habona imbere y'abanyarwanda, tukabereka aho twakoze ibigomba gukorwa byose. Karangwa ntabwo yashatse gukora ibyo bintu, yatubwiye ko atajya mu manza kadashaka kujya kurega ubwo afite impamvu. Atubwiye adashaka kujya mu manza rero, ntabwo twashaka gufata undi muntu ngo ayobore ishyaka muri iyo procedure, kandi umukuru w'ishyaka hari byabaye ngombwa ko umukuru w'ishyaka ava kuri uwo mwanya, abanyamuryango baraterana muvana kuri uwo mwanya, birangije biramurakaza arataha asubira mu Rwanda. Ubu yashinze ishyaka rye bita umenyeri PPPPD ya kintu nk'icyo ngicyo. Icyo namwifuriza nakugira amahirwe menshi, icyo namusaba ni kutazagambanira abanyarwanda, icyo namusaba ni kutazatatira igihango cya opposition yatagiye. Murakoze Bwana Munyampeta. Tukiri muri ibyo bibazo byo kujya gukorera mu Rwanda, nifuza ari akabazo gatoya nibaza kubabaza. Igihe mwashaka kugenda mwari saga nk'aho mufitanye ubufatanye n'ishyaka RD y'u Rwanda rwiza ya Bwana Faustin Twagiramungu. Ese ubwo bufatanye buracyahari cyangwa bwarangiranye n'ibintu byo kujya gukorera mu Rwanda? Muri PDP hari ikintu twita, icyo twita ufatanye muri PDP ni ugufatanya icyo bita kumishinga. Umushinga ntabwo ari PDP, ntari ARD Rwanda rwizo nyine twafatanyije. Twafatanyije n'abandi bantu bashimye imishinga myinshi kandi iratungana. Ishyaka dufitanye amasezerano nimwe byonyine mu mashyaka ya opposition mu Rwanda ni ishyaka PS imbere kuri. Iyo dufitanye amasezerano gusa. Kuko abakuru bacu ari Ntaganda ari na Mushahidi bateye amasezerano, basinye ku masezerano batari bafatwa bombi ngo bafungwe. Iryo shyaka dufitanye amasezerano koko. Ariko andi mashyaka yose uko yazi muri opposition nta shyaka nawe dufitanye amasezerano, cyokora hari menshi twakoranye imishinga kandi igatungana. Buretse wenda nkurogoye gato, ishyaka uvuze ko mufitanye amasezerano n'ishyaka PS imbere kuri. Ese PS imbere kuri ko yagiye yakoze ubufatanye na FDR bagakorisha ikitwa FCR ubumwe, ese ntabwo byabihushanye ko abantu mufitanye amasezerano bajya muhuza amashyaka mwe mugasigara hanze sido suite? Oya, nta kibazo kirimo kubera ko amasezerano twakiranye, twagiye amasezerano yo gufatanya mu bintu bya mu rwego rwa politiki, ariko ntabwo twigeye tubuza buri shyaka kuba ryakora alliance cyangwa ubufatanye n'andi mashyaka.
ntago twiye tubivuganaga gato. Iyo biza kuba tuba twarabyanze, ariko buri gihe iyo hari ikintu giye gukorwa mu rwego rwa politike tujyana inama. N'ubu ngubu no mu Rwanda hagize ikibazo kiba turafatanya. Ntago rero twiye tuvugana hagati yacu na PS yuko aho umwe azajya undi azahajya, ubwo tuba tubayishya karimwe. Ntago urwo rwego tujye tugeraho. Ah, ibyo birumvikanye noneho. Ngarutse rero kuri RDI wambazaga nibyo uko twakoranye umushinga wo kujya mu Rwanda, kuza kugera mu kwezi kwa gatandatu ubwo abakuru bacu bitegera kujyana mu Rwanda, ariko ntibyashoboka. Yashotse kubera iki? Kubera impamvu twagira mu gihe kwasobanura inshuro nyinshi cyane yuko bamwimye visa, bamwima pasiporo, kugeza n'ubu ngubu ntago arabibona. Ubwo rero ntago twari kuvuga ngo ntago agiye mu Rwanda ngo reka tuye kutajya. Twe twemeranye rwa ko tuzajya byanze bikunze, twahoze iteka tugende abandi bazaza. Reka twizereka ko azayibona mu gihe gito cyane, ariko kugeza n'iyi saha byaranze. Rero nuko byagenze mu by'ukuri, nta yindi banga irimo. Wenda dukomereje ku kindi kibazo. Mu ntangiriro z'uyu mwaka ntekereza ko mwabonye cyangwa andi mashyaka menshi ari muri opozisiyo yabonye ubutumire bwa Bwana Faustin Twagiramungu, umukuru w'ishyaka RDI. Ubwo butumire bwatumiraga amashyaka kugira ngo bishyire hamwe. Ibyo byaje no kuvamo impuzamashyaka yiswe CPC. Mu nama ya mbere hatumiwe amashyaka agera ku icumi, namwe murimo. Barebye amashyaka wenda atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR, ariko nyuma muri mubemeye kwitabira ubwo butumire. Mu mashyaka atandatu yemeye kwitabira ubwo butumire, ariko mu gihe cyo gushyira umukono kuri ku masezerano yo gushinga iyo CPC, amashyaka atatu yonyine niyo yashyize umukono mbese mu kwemera kujya muri iyo mpuzamashyaka. Amashyaka atarashyizeho umukono harimo ishyaka ryanyu PDP Imanzi n'andi mashyaka abiri, ntekereza ko ari PDR Ihumure ya Bwana Rusesabagina na FDI Inkingi. Ese niki cyatumye mudashyira umukono kuri aya masezerano y'ubufatanye, ko havuzwe byinshi bitandukanye ariko twifuzaga ko twabwirwa namwe banyirubwite muzi impamvu mutasinye ayo masezerano? Urakoze kumbaza ikibazo. Ibiganiro nibyo koko byarabaye kandi twarabyitabiriye. Nkuko nabaza nkubwira, ntago PDP na hamwe bajya bayitumira ngo yange kujyayo, koko ibyo bita mu Gifaransa la politique de la chaise vide. Kuba kuvuga umuntu ugutumira intebe agasigara yicayeho ubusa, ntago tubyemera. Iyo umuntu adutumira rero tujyayo, ariko ntago turabana. Iyo tugiye turirebera tukiyumvira, twangiye tugafata imyanzuro ibyo twabonye, ibyo twumvise. PDP rero koko yitabiriye ibyo biganiro, turagenda duhura n'abantu turaganira, batubwira ibyo bateganya gukora, badusaba niba twakorana. Ariko hagati aho ngaho iyo abantu bagiye gukorana babanza gutekereza hamwe. Iyo umuntu abwira ati mfite umushinga uyu n'uyu, nawe urabona uti ngiye ndabona umushinga wagenda gutya, twawukora gutya, twacangaha. Icya mbere, hari abantu tugomba gukorana nabo. Ntabwo bari aho ngaho bari bicaye bari batumiye muri iyo nama gusa, hari abandi twagomba gukorana nabo. Muri abantu twagomba gukorana nabo, hari abo twasabye ko tubanza kumenyana bihagije. Toti turifuza kujya guhura na bakanaka, ikibazo rero nuko warayoboye inama icyo gihe yatubwiye ati ngewe numva mwabanza mu gusinya mukazajyaho nyuma. Turamuhakanira ati ntabwo byashoboka, twe ntabwo wajya kurambagiza umukobwa ngo nagize umubwiye uti ndashaka kumenya umuryango wawe, nagira kuvuga ngo reka tubaye dusezerane ngo umuryango nzawukwereka nyuma. Tangira kwibaza ibibazo. Undi muntu akabwira ati nagiye kurambagiza, nahuye na kanaka ambwira ibi n'ibi, none ndifuza ko ibyo bintu mubyemera uko biri. Nibyo koko birashoboka, ariko se ko twifuza guhura n'uwo muntu kugira tuganire, twumve niwe umushinga we afitiye u Rwanda, twumve niwe umushinga we afitiye Abanyarwanda, hari ahantu uhuriye n'imishinga yacu dufitiye Abanyarwanda. Koko Matabara, nk'uko nahoze nkubwira, ntago nifuza u Rwanda azajyamo uyu munsi ngeje mu gitoro abana bange bongere bibukanye. Erega ntago ari ubwa mbere amasezerano abayeho. Ntago mwibuka se abagiye gusinya Buruseli na FPR byagenze bite? Ntago FPR ntago yabwiye umushinga wayo, nyamara uko byagenze turakuzi. Ntago twifuza kugwa muri uwo mutego nk'iyo ngiyo twebwe. Twifuza ko niba ugiye gusinyana n'umuntu mwicarana mukarebana, mukavuga ngo tumushaka tugiye guteganyiriza Abanyarwanda n'uyu nguyu. None wowe ka Munyampeta, wowe PDP, wowe FDI, wowe RDI, wowe FDL, wowe FPS imbere kuri, imishinga mufitiye Abanyarwanda ni iyihe? None iyo mishinga mukayishyira hamwe mukareba niba mu by'ukuri ntahantu igongana. None iyo mishinga mwasanga ntahantu igongana mukakomeza inzira yanyu, mwasanga ahantu igongana mukamuhagaze mukashakira icyemezo, mukagira bya biganiro nakubwiraga. Ibyo biganiro bivamo iki? Bivamo umushinga umwe
mwembi mwumva muhuriraho mushaka kudefanda ivyo bintu rero nibyo twasabye ariko twabisaba abandi bakatubwira ko ari ibintu byihutirwa cyane ko bitagombye kurenga ukwezi itariki 15 ukwezi kwa kabiri tutaye twasinya rwose ese kihuse kubyari ibihumye mu bizi mwareka tukigenda bukeya ariko wende bikadufata amezi abiri ariko nibura twagiye cyo tugiye kigaragara nyamara siko byagenze bigize ku munota wa nyuma rero muvandimwe twabuze tureka twumvikane ejo hatsagira ikintu cyamukagonda ngo twara bakereje reka bihuta tubareke mwihuti noneho numara kugira numara gutera iyo ntambwe tuzabasanga dufatanye namwe tubatera inkunga nta gitangara kimwe kirimo ndabyibuka njye kuba munabona abwiye ni icyo mbemereye ntago tuzabarwanya tuzabafasha mu byo twashobora byose none igihe nikigera tumaze kubona za situasiyo twababwiraga twakwizera twababwiraga wa mushinga tubona umaze kuba koko umaze utunganye koko ari umushinga ugaragara tuzaza uwo mushinga dufatanye ariko ntago twaza mushinga tutabona ntago twaje kurambagiza umukobwa ngatubwira ngo famiye yanjye muza umuryango wanjye muza umenya nyuma ariko tumaze gusinya ntago yujuga ntago byo ntago waburimo kubeshya abantu rese umuramutse mumaze gusinyana ejo mu gitondo kagira kuvuga ati umuryango wanjye ntukwemeye kandi uzi ko umukerwani umuntu yimariye arongoye abarongoye umuryango wose ibyo nibyo twavuze ati nyamureka tugende buhoro abandi bati no turihuta cyane rwose ibintu byo byakererwa reka tugerageze reka twihute bu turi na mwihute rero bavandimwe ni mwihute ibyo ntago tusayipfa icyantangaje rero nuko numvise hari abantu batangiye kuvuga nyuma ngo hari abari basabye ko abantu bafatwa ngo hari basabye ko amazina hinduka ibyo ntago ari ukuri none se matabaru wasaba ko umuntu afatwa urumucira urubanza urumucamanza ntago bishoboka wasaba se ko umuntu ngo ahindure izina niwe wari mwise ibyo ntago bishoboka cyokora ushaka kumbwira uti ku izina munyampeta rishobora guteza ikibazo uwahindura akagita munyandekwe ibyo mushobora kubigana ariko ni uburenganzira bwo kudahindura izina bye ariko ntabwo icyo cyaba ikibazo abantu bashakira ibibazo ahantu bitari ntago ari aho ngaho igitangaza rero ni uko no mu bantu babivuga ari bo ba mbere bavugaga ibyo ngibyo basabaga ibyo bintu ariko bamara kubona bitagishobotse bagashakira kubyitira abandi ntago ari ukuri tujye twiha umuco wo kuvugisha ukuri kuko umuco wo kubeshya aho tugejeje turahazi ubu hari abantu mbona babigize umwuga ubu ngubu ibyo birababaje donc rero ngarutse kuri ya mpuzamashyaka CPC icyo nyifuriza ni ugutera imbere kandi n'ubu ngubu nkubwije ukuri ko baramutse bamuhamagaye n'ubu twakongera tukajya tukaganira nabo twazi ko mwihutaga ubu mugezeye none aho mugeze dushobora kwahera dukomeza cyangwa se twateye intambwe inyuma kugira dusimbuke neza kurushaho ibyo bizaterwa n'iki n'uko waduhamagaye ariko kuva twatandukana twatangiye gutaki ya mbere ukwezi kwa gatatu batubwiraga ko bazadutumira vuba vuba cyane ibyo tuganire na kuba yanatubwiye ko bazadutumira mu kiganiro mbwirwaruhame kizaba ku itariki ya 19 kugira dufatemo ijambo ibyo ntabwo byabaye batubwiye ko bazadutumira nyuma yaho ngo tuganire kugira ngo twongere dufate umwanzuro turebe aho bigeze duhereho dukomeza ibyo ntibiraba rero ntabwo ncika intege kindi cyategereje urakoze Bwana Munyampeta tugiye ku kindi kibazo nk'umwe mu bayobozi b'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi murabona opposition nyarwanda ihagaze ite muri ibi bihe aha iyo mvuze opposition nyarwanda mba mvuze amashyaka ya politique nkavuga abantu ku giti cyabo batari mu mashyaka ariko batavuga rumwe n'ubutegetsi nkavuga amashyirahamwe yandi nakwita societe civile n'ibindi wowe ubona muri ibi bihe iyo opposition nyarwanda ihagaze ite ugeze neza hari abantu benshi bakunda kuvuga cyane yuko ngo opposition ngo ihora isenyagurika ngo opposition yarangiye ngo opposition njya nyumva na bamushiki wabo abandi bose babivuga ariko njyewe nemeza ko opposition ihagaze neza cyane uti kubera iki mbona opposition ihagaze neza kurusha mu myaka yashize impamvu zintera kubivuga ni nyinshi ariko ndazihinira mu ngingo ebyiri zikomeye ingingo ya mbere ni opposition ubwayo uko imeze iyo urebye opposition ukuntu byari bigoye gukora politiki mu myaka yashize abantu babaga hanze by'u Rwanda byari bintu bigoye cyane ariko ubu ngubu navuga ko opposition yo guhera nko mu mwaka w'2000 ari ikintu cyoroshye gukora opposition kubera ko n'abantu bari muri FPR abenshi batangiye gusohoka rega nibwo navuga ko bamushahide abo ngabo bagiye bakarangwa ba Sebarenzi abo bose niko bavuye mu Rwanda ubwo abo bantu bakimara gusohoka bose byatumye opposition berekana yuko opposition ntago ari abahutu gusa opposition n'abahutu n'abanyarwanda bose umva rero guhera icyo gihe opposition yabonye imbaraga itari ifite mbere iyo rero ndebye iyo mu by'ukuri urebye abahutu abatutsi abatwa bicaye hamwe kuko ejo bundi mu myigaragambyo twakoze ubushize twamagana perezida wa repubulika hano i Buruseli harimo n'abatwa iyo mbonye rero abatwa abatutsi n'abahutu bicaye hamwe bahagaze hamwe mu kuririmba indirimbo barimo kwamagana akarengane hamwe bifuza u Rwanda rumwe bimikiza gikomeye cyane rero mvuga nti kuri njye opposition irakomeye
koko kwa tugeze ahantu dushobora kwicara tukavuga rumwe, ndumva ari ubwa mbere abahutu n'abatutsi bagiye mu nama zimwe, mu myigaragambyo imwe, mu kwibuka kumwe. Ubaremye ibintu byo kwibuka birimo gutegurwa byinshi cyane, n'ejo ni umunsi byabaye, n'ejo bizaba. Ni cyerekana yuko ikimaze kimaze kuba icy'abanyarwanda, ntabwo kikiri kikiri cy'abahutu, ntabwo kikiri cy'abatutsi, ntabwo kikiri cy'abatwa. Ibyo bo bitanga icyizere ku Rwanda rw'ejo, kuri opozisiyo y'ubungubu, kuko opozisiyo ibaye abatutsi gusa cyangwa ibaye abahutu gusa, ngiye byantera ubwoba, navuga nti ejo bizongera bituye cyangwa byaturitse n'ubundi. Kuko mbere opozisiyo yari abatutsi gusa, nyuma intambara ikirangira gato yari abahutu gusa, ubu opozisiyo ni abanyarwanda bose. Icyo kintu gitanga icyizere, njye kuri ngenda avuga nti opozisiyo imeze neza cyane pe, ndabyemeza. Ikindi cya kabiri rero, indi ngingo naheraho ni iy'ubutegetsi bwa FPR ubwayo. FPR si n'abaye mu Rwanda nyuma y'intambara. FPR mu 94 kugeza mu 2000 twari tuzi ko ari umutamenwa, ari abantu badashaka gucikamo ibice bidashoboka. Ariko ubu ngubu iyo urebye FPR yo mu 2014-2014 mu by'ukuri ntabwo yimenya. Hari umuntu ugiye kwandika igitabo hano, umugabo ushinzwe ama ONG ya Europeenne muri Afurika, avuga ati le pouvoir difficile dans les miroirs. Urabona indorerwamo iyo ukubise hasi kamerekamo ibice byinshi cyane, iyo yirebyemo uyibona abantu b'ibihumbi n'ibihumbi. Ibi rero ubona nibyo FPR irimo kugira gute kwibonamo, niho ubona yihigamo abanza hari hose, umuntu nta muntu ukizera. Ako sereka nkubaza, FPR itarimo Kayumba, FPR itarimo Udasingwa, FPR itarimo Mazimpaka, FPR itarimo Hozagara, FPR itakirimo Roza Kabuye, FPR yaheye. FPR niba hari ikintu ishyaka ryarangiye mu mashyaka yarangiye, FPR yagombye guhindura n'izina hari, kuko ntikibaho. Abantu bose bayishinze bavuyemo, abandi yarabishe, abandi baratorongeye, hasigayemo bande, hasigayemo n'abantu mu by'ukuri abo bitango na Karangwa yakundaga kubita ngo Rezuvier de Denirer bajemo nyuma na FPR yarangiye gufata ubutegetsi. Abo rero ntabwo navuga ngo FPR yacyabaho njyewe, niba abantu bameze nawe ubungubu na FPR. Ariko si ubona FPR itinya umuntu nka Kizito w'umuririmbyi wa mugani wa Ben Utabana, niba FPR zabanwa na Clavier na Ordinateri n'indirimbo ubwo FPR mubona ibihehe. Kuri njyewe rero iyo ndebye iyo ndorerwamo umuntu yireberamo, ukareba ubutegetsi uko bumeze, ukareba n'opozisiyo uko imeze, yimpamya ko usibye ko bafite ingabo n'amategeko nta kindi kintu bakirusha opozisiyo habe na kimwe. Niyo mpamvu bivuga ko opozisiyo irakomeye, nidushobora kwishyira hamwe tugashaka gukorera gusenyera umugozi umwe, nzi ko ubutegetsi buzaraba burangiye. Ngiye ikintu gisigaye aho kubera y'amafaranga ubutegetsi bufite, kubera y'amategeko ubutegetsi bufite, niko gufunga Ingabire, niko gufunga Mushahidi, niko gufunga Ntaganda, abo bose nibo bari kuyishegesha. Ariko ni hahandi, iyo ufunze Ntaganda, iyo ufunze Mushahidi, havuka abandi ba Mushahidi 80. Urakoze kuba udusubije kuri iki kibazo. Twajya ku kindi kibazo, ibijyanye n'umuhanzi Kizito Mihigo yigeze kubikomozaho, ariko nifuzaga ko wenda twabifatira hamwe muri rusange n'ibindi bibazo, kuko ntabwo ari we uri kurengana wenyine cyangwa uri gufungwa kimwe n'abandi. Aha navuga nk'urugero, muri no minsi biragaragara ko hari gufungwa abantu benshi cyane. Twahera kuri Kizito Mihigo, tukavuga umunyamakuru Cassien Ntamuhanga, tukavuga umuhungu wahoze ari umusirikare witwa Jean Paul Dukuzumuremyi, tukavuga n'umudamu bafunganywe witwa Agnes Nibizi. Hari n'abandi bayobozi bagera kuri batandatu mu karere ka Musanze nabo bafunze. Abo bose bashinjwa ngo gukorana na FDR na RNC ngo ni imitwe y'iterabwoba iko leta ya Kigali byita. Ariko iyo witegereje neza ukareba imifungirwa y'abo bantu, usanga harimo ibintu bidasobanutse. Nagwa nk'urugero, abayobozi b'igihugu bose navuga ko barangije kubacira imanza, byaba ari ministre Musa Fazili Harerimana mu gihe yakoraga ibiganiro, ni nkaho yashinje bari abayobozi bo muri Musanze ko bakorana na FDRR. Urubanza rwari rutaraba, navuga ko n'ubu ngubu bataragezwa n'imbere y'ubucamanza kugira ngo bagire icyo babivugaho. Undi wagize icyo avuga cyateye abantu benshi kwibaza, uretse ko wenda navuga ko yavugurujwe n'ubushinjacyaha ariko nabwo bimeze nko kwiyerurutsa, ni Ministre Mitari. Ministre Mitari we yavuze ko ngo Kizito bagomba kumufata nk'umugizi wa nabi. Ese mwebwe muri PDP Imanzi, ibi bibazo by'abantu bafungwa, by'abantu bahohoterwa, by'abantu abayobozi bacira imanza atari ko kazi kabo, mubivugaho iki? Ikibazo kirakomeye mu Rwanda, nicyo abantu baze FPR bakubwira, bakubwira ati nta mbere najyaga mbwira abantu muri ANC ni kuki muvuga Kagame buri gihe, kuki muvuga Kagame buri gihe, kandi mu by'ukuri ikibazo atari Kagame, ikibazo ari sisitemu yose.
ariko mu byukuri natwe aho tumaze kugera mu Rwanda ayishaka ari tumaze kugera mu Rwanda wibaza uteka igihugu wariwe kuko umuntu wese ari handagaza akavuga ibi undakiraza akora ibingibi undakiraza akavuga ibingibi yewe no wivuza ajye kumva kumuje amukuriye amatwi wumvise ejo bundi ministri yamwiyamye bitari yamwiyamye ngo yavuze ibyo atagomba kuvugwa ariko mu byukuri wenda yevuze nabyo yabimugenga bivuge kugira rero wibaza ukavuga uti ubutegetsi bukora bute nta poli ari police ari ubucamanza ari inzego za leta hafi ya byose ntiwamenyuze uwo wariwe wagira ngo ni umuntu umwe uri ahantu ari wose ugira ukanda kuri buto akabwira umuntu ngo kubwira ingiye iyo urebye ibintu bari abaminisitiri bose bavuga ubwo ntago twamukanye ntitwavuze twavugaga abapfira hanze mugiye kumva amagambo yavuzwe igihe Patrick Karegeya yapfaga biteye agahinda kenshi cyane kubona abategetsi bato bitwa ngo batuwe n'abaturage bitwa ngo bagarariye abaturage bavuga amagambo nkariya bazi neza amategeko yuko igihe cyose umuntu ataciye urubanza aba ari umuntu aba ari kodere komi ndosa nta muntu umwe ugomba kumuca urubanza ari umwere n'amategeko amahugwa guhamya icyaha nubwo bwose yaba ari amategeko tunenga ariko nibura guhamije icyaha niko umuntu ashobora kuvuga amagambo nkaye igitangaje ni uko bose bica hejuru kubera ko nyine ngo bazi guhagarikiye n'ingoravoma avuga ibyo ashatse ariko mu by'ukuri ni ukwica amategeko nkana kandi ntibazi neza ko iyo bukeye nawe bishobora kubabaho tugarutse rero kwifungwa bya hato na hato mu Rwanda abantu bashinjwa ibintu bimwe kuko kuva mu by'ukuri mushahidi yafatwa kuva kuri mushahidi kugeza kuri ingabire kugeza kuri ntaganda bose bashinzwe ibintu bimwe no kugeza kuri kuri kizito bose bashinzwe ibintu bimwe ni ukuvuga ko nta mpamvu nta munsi n'umwe umuntu wese ufashwe mu Rwanda bamushinja ikintu kimwe ni ANC ni FDLR ni ingengabitekerezo nta kindi babizi mungu barabisize mushahidi barabisize banyitegeka barabisize mushahidi yarabizi bamuvanye Burundi bamuvanye iyo bigwa yaraje azira ngo nawe yarafatanyije na FDLR nta muntu umwe batarabiziza ejo bundi hari mugenzi wanjye inshuti yanjye yitwa Dr Mozaya Christophe wafunzwe ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa 11 afunga ko atwereye amafaranga 180,000 y'amanyarwanda arayiburana bitsinda ikindi barangije babonye badashobora kumushinja abonye bitsinze bamugerekaho ikindi cyaha yuko ngo tuvugana noneho avugana n'umuntu w'umunyamitari Rwanda Damascene nkaho kuvugana n'umuntu ari amakosa nicyo bashinje kizito neza ngo yavuganye n'abantu kuri Skype ngo no kuri WhatsApp ibyo bintu ntago bazi ko ibiganiro bihagati y'abantu babiri bidashobora kubicyaha na gato amategeko y'u Rwanda niko bivuga nta muntu ashobora gusaba icyo ndi hagati y'abantu babiri umuntu asebye umuntu ari uko byakoreye mu ruhame ivyo rero nabyo Christophe yabibonye yabitsinda par exemple ejo bundi kuri 31 arabitsinda bamusora ku itariki ebyiri bamaze kumusora ku itariki ebyiri ageze hanze hatarashimiye 35 bahita bongera mufata bamushinja iki bamushinja none ko tuvugana kavugana na Munyampeta Jean Damascene kandi noneho kwa rundi muntu wa gatatu wabonye ibi biganiro ibaza ibiganiro turimo kuganira hano ngiye nawe kuri Skype ngo hari umuntu wa gatatu wabyumvise usibye ko mwe muzabitangaza kuri radio utabitangaje kuri radio wamenye ibintu twaganiriye ninde nuko ko leta ihindi ibintu buri munsi uwo muntu wabyumvise ntabwo tuzi ari we kuko amazina batanze ari jyewe mpozayo uwo muntu ntabwo tumuzi dutegereje ko azaza mu rukiko turebe ari we ariko ubutegetsi bw'u Rwanda turabuzi buriya mu rukiko ntibazamuza nabazaga kugira ngo bamuproteje ngo kugira ngo barinde umutekano we ngo ntabwo bamuzana nuko mushahidi yafunzwe nuko mushahidi yakatiwe burundu nta muntu umwe uje kumurega rero urumva ko Kizito ntabwo ari wenyine ahantu henshi cyane mu Rwanda barengana buri munsi ni ikinamico tumenyereye abanyarwanda bamaze guhanga iyo ugiye ku internet ukareba abanyarwanda ukuntu bakora komantere bibaza ibibazo byinshi cyane leta yagombye kubona neza kirimo kwibeshya inzira impamvu kandi yagombye kubona neza nuko ntazi niyo fefite abantu bayitekereza nuko biriya bintu si ubwa mbere bibayeho muribuka neza mu 1990 inkotanyi zikimara gutera ubutezi bwa Habyarimana bwiraye mu Batutsi n'abandi bantu bari babegereye barabafata barabafunga babashinja ngo ni ibyitso by'inkotanyi ngiye iwacu ni ikibungo ntabwo Abatutsi twari dutonye bibazi ko na FPR ibaho ntibari bazi ko hari n'abantu bahungiye Bugande ibyo bintu benshi ntabyo bari bazi ariko bamaze kubafunga barenganya abenshi bafunguye banagiye mu nkotanyi kugira bagikore ibizo arizo koko kubera n'amatsiko ariko mbere ntibari bazi inkotanyi icyo ari cyo ikindi cya kabiri muri mwaka w'2000 FPR yiraye mu bantu irafunga muribuka ko aribwo base barenzi bahunze aribwo bamushahidi bahunze aribwo bitwa Abatutsi bose bari hanze benshi bari hanze bahunze icyo gihe bahunga kubera iki abenshi barafunzwe muribuka Ben Utabana afungwa muribuka na bagenzi be abandi barapfa muribuka Basire Kabera bazize iki ngo hari ingabo z'umwami izo ngabo z'umwami hari umunyarwanda zikibyera nuko ko leta yikanga baringa y'ibintu bidahari none ubu ngubu rero mu 2014 hagezweho icyagezweho ANC FDLR nyamara ejo bundi ministri James Kabarebe
yaravuga ngo FD ntishobora kugera mu Rwanda yambaye n'isaha n'ese umuntu udashaka kugira ngo yakadashaka kugera mu Rwanda ngo yambaye n'isaha ribahangayikisheho iki yibambwiye ngo ntabwo ishobora kumara isaha abanyuze ngo babonye ngahantu barunze intwaro mu Ruhengeri baziharunze bate batambaza isaha batarenise ntibaho bateye amashyaka yo hanze ameze nka butiki barangiza bati nyamara abantu barimo guteza grenade n'ese umuntu yateza grenade ate atabaho murumva rero mu by'ukuri ko FPR yivuguza buri munsi iyo wumvise ibintu bavuga ba mushiki wabo ba Louise cyangwa musaza wabo Evode bavuga amashyaka ye hanze ngo acika mice uyu munsi ngo ntabaho ngo afite ibibazo bikomeye cyane niyo afite ibibazo bikomeye cyane kuki bavuga abantu uyu munsi babahora umuntu ngo yavuganye na Munyampeta akabizira umuntu yavuganye na Rudasingwa akabizira umuntu yavuganye na Twagiramungu akabizira icyo kintu ni ikibazo gikomeye cyane ese ni Munyampeta niyo Rudasingwa niba kana ka corporation ntago agomba kugira abavandimwe ntago kugira inshuti ntago kugira abana biganye nese wose uzabakeka uzabasigaje nde ntamuza usigaye urumva rwo rwikekwe iyo rwatangiye nibyo nahoze nkubwira kare nkubwira nte opposition imeze neza uko mpoye nuko FPL imeze uko FPL iyo rangiye niba sitangiye gukeka abana bo mu nzu nkaba Kizito aho muribuka ko je muri Kizito yarimbaga ngo intare yanjye yankije umuhoro intare yanjye ugira isabukuru nziza ni umwaka ushize murabyibuka none ubu ngubu yifotanya n'umugore akagame none ubu niwe mu kuvuga ahantu hose ngo ni umwanzi mwese mwumviye FPL itangiye kwikiza abana bayo itangiye kurufunga ababyeyi bayo itangiye kureba mu mbere murumva FPL isigaye hehe iyo umwanzi yagutera niba umwanzi abaho rero niba FPL ANC ari umwanzi niba FDL ari umwanzi ikaba yabateye kugera no mu mbere bazamenye ko barangiye murakoze Bwana Munyampeta kuri ku bisubizo duhaye tugiye ku kindi kibazo mu byago Rwanda rwanyuzemo abanyarwanda benshi batakaje abavandimwe inshuti nyinshi kuri mwebwe mu ishyaka ryanyu ibibazo byo kwibuka mubibona mute amazina y'ibyabaye mu Rwanda akomeje guhindurwa bijyanye naho politiki igeze cyangwa inyungu za politiki zigana byatangiye ari genocide nyarwanda biba genocide sinibuka amazina yose uko byagiye bikurikirana ariko ubu bigeze iyo utongeyeho genocide yakorewe abatutsi ushobora no kubifungirwa ese iryo hindagurika ry'amazina mubona bizagarukira kuki ikindi kibazo wenda wasubiriza rimwe gifatanye n'icyo nicyo abaturage bakomeje gufungwa mu biturage nk'umuntu wapfushije abana yatinyuka kuvuga atari ko abana banjye uko bapfuye bite bagashyira mu buroko ese mwe mu ishyaka ryanyu mubona ibibazo nk'ibyo bizakemuka bite iki kibazo ni ikibazo gikomeye cyane kandi mu by'ukuri gitera ibyo nakwita sensibilite nyinshi cyane abantu bacyumva ku buryo butandukanye yewe no mu mashyaka hanze yewe no mu Rwanda abantu bakivuga ku buryo butandukanye ariko ikibazo gikomeye cyane mvuga muri iki gihe cyo kiriyo rw'u Rwanda yagwira abanyarwanda bose kandi abantu barababara pe icyo kintu rero tugomba kucyumva yuko abanyarwanda bagombye guharanira kubahana gukundana yewe byangombwa ugafatana n'umugongo cyane cyane mu gihe nk'iki ngiki mushahidi agiye nangaha duje ku 2015 ubwo yajya kwibuka ku itariki ya gatandatu aba yajya kwibuka ku ya karindwi bakamutera amabuye presque bashaka kuvuga ngo yagiye kwibuka ngo abahutu ngo ntaze kwibuka abatutsi yarabwiye ati mu gitabo muri etiki yanditse avuga ati turukwaje ko muri rosi zavuye avuga ati ntago dushobora kwibuka ikintu cyateje genocide kuko rosi zavuye nibwo genocide yabaye ariko abashaka ko tuvuga iyo kutugatse ku mazina rero uravuga uti amazina yabanze kuba genocide yakorewe abatutsi genocide yabanza kubitsemba ubwoko n'itsembatsemba nyuma ikomeza kuba ngo iza kubitsemba ubwoko nyuma none yatsemba ubwoko iko ryakorewe abatutsi ngira muvandimwe ibintu byanditse nibyo koko ariko gende mpera kuri experience ibyo bintu byabaye duhari urumva ntago abantu bisha abantu duhari abantu birukanze tureba abantu bafashe intambara yatangiye tureba inarangira tureba niba twavuga ko yarangiye izambo rero gye genocide yakorewe abatutsi ndabyemera pe muri PDP turabyemera ntago turica ku ruhande kubera ko mu Rwanda nta muntu wapfuye kubera ko umunyarwanda tuvuze genocide yakorewe genocide Rwanda genocide nyarwanda uko ka genocide yakorewe abanyarwanda nta muntu wapfuye azira ko ari umunyarwanda umuntu yapfuye azira ko ari umututsi umuntu yirukanse imisozi aravunika ajya kwihisha mu bigunda umusaba umusanze bakamwica bamuhigaho inkware arapfa yapfuye azira ko ari umututsi niyo murongeye genocide yakorewe abatutsi nyemera nubwo rwose Nations Unies zavuze ko oni yavuze ngo ni genocide mbere ngo nyarwanda nyuma ikaza kubihindura ibyo birayireba kuko ibyo oni yavuze ntabwo byose ari ukuri ubuse kubahiranye boite noire y'indege ya Habyarimana nzabyemera ngo bafite ukuri kandi bafite ukuri bahisha oya ntabwo byemera
gene nimba ko Genocide yakorewe abatutsi ibaho kandi abantu bapfuye tubareba tumwe kugira ubutwari bwo kubyemera gusa indi Genocide nayo yakorewe abahutu ishobora kubaho nayo kubera ko ejo bundi raporo mapping yasohotse mu itariki ya mbere kwa 2010 yemeje ko muri Congo naho hawe bwicanye burendenga kamere kandi bwibasa inyoko muntu iyo nyoko muntu y'abahutu bakapfazira ubwoko bwabo ngirewe nemera ko iyo Genocide yakorewe abahutu nayo yabaho ntabwo bivuga ko ari ugufobya Genocide yakorewe abatutsi kuko nibwo abatutsi benshi babyumva ntabwo Genocide ivanaho indi Genocide ishobora kuba ebyiri kuzivanga ntabwo bihuriye ko ntabwo abantu bapfira icyarimwe ariko Genocide ntabwo ivanaho indi kuba harabaye Genocide imwe nyuma hakaza kuba indi yakorewe ubundi bwoko ntabwo bigabanya agaciro ka Genocide yabayeho mbere ahubwo biyongera gravite yabyo kwa Genocide ebyiri haraho numvise basigaye byita ngo super Genocide usiye ko ntemera ko Genocide ishobora kuba super ko super ni ikintu cyiza urumva niyo mvura mvuga nti iyo Genocide yakorewe abahutu nubwo bose nsabagiye abantu babaye muri Congo mvuga nti baki ko bafite menshi nationalite z'Iburayi ubwo ni igihugu bw'Iburayi bafite uburenganzira bwabo kuki abantu barokotse ya Genocide bacika cumi wa Genocide muri Congo batishyira hamwe ngo barege ubutegetsi bwa Kagame bwabateye noneho nabo basaba uburenganzira basaba inkiko ko zikarifia zishaka inyito ikwiye y'ubwo bwicanyi kugira ngo ibyo zina byitwa Genocide byanditswe niba ko byabayeho urumva rero iyo Genocide yakorewe abatutsi indi igakorerwa abahutu ntabwo nazihakana umuntu yapfuye muri Congo azira ko ari umuhutu umuntu yapfuye mu Rwanda azira ko ari umututsi kandi nongere musubiremo ntabwo ari muri Congo gusa kuko guhera 1990 abantu barapfaga ibyumba njye nigaraga n'abana bazakivuye batatahaga kubera ko ababyeyi babo bashize iwacu ikibungo inkotanyi zihageze ko zitaragira zitarizera ko zizafata ubutegetsi abantu barashize igibungo bamaraga abantu babica kubera ko ari abahutu ntabwo bica kubera ko ari abanyarwanda oya Genocide yakorewe abatutsi ndayemera ariko Genocide yakorewe abahutu ntabwo yantangaza kuyemera kuko abantu bapfuye mbireba abantu ahubwo muri Kongo n'abisonye ahantu hose kandi bapfuye batazira ko ari abanyarwanda bazira ko ari abahutu rero nongere mbisubiremo ntabwo Genocide ivanaho indi ntari guhitesha agaciro indi ahubwo se plus grave ni bibi cyane kugira Genocide ebyiri kuko tuzaba tugiye ku kimwe mu isi gikoze Genocide ebyiri n'agahinda n'ikimwaro ntabwo twakubye kugiha impaka urakoze Bwana Munyampeta dukomeje u Rwanda rurimwe mu bihugu bifite impunzi nyinshi ku isi ariko navuga ko impunzi z'abanyarwanda nubwo ziri ahantu ku isi hose impunzi ziri muri Congo nizo zimerewe nabi cyane kubera intambara kubera ubuzima bubi bwo mu mashyamba ndetse abana ntibiga ababyeyi babyarira ku gasozi cyangwa mu ishyamba ndetse abari nabo baziruka inyuma kugira ngo bazitsembe kuri mwebwe nk'abayobozi ba PDP Imanzi mubona hakorwa iki ngo abanyarwanda bari mu kaga batabarizwe cyangwa ikibazo cyabo kigerageze kwitabwaho n'umuryango mpuzamahanga ikibazo cy'impunzi nacyo ni ikibazo gikomeye cyane kuko ikintu cyo kimbaza kurusha ibindi nuko abashinze FPL bose barababaye cyane babara kubera ubuhungiro ku buryo bashinga FPL baza no mu Rwanda banigisha abantu cyo bita sensibilisation babwiraga abantu ko bashaka guca ubuhunzi burundu nyamara icyatangaje abantu nuko bageze mu Rwanda aho kugira ngo ubuhungiro bucike ahubwo bwikuba inshuro nyinshi ndumva ari ubwa mbere mu mateka y'u Rwanda tugize impunzi zingana gutya ibyo biteye agahinda kubona abana b'impunzi bababaye aribo bagira bumva ngo nuko gukere gukora iki gutera uguteza ubundi buhunzi burenze urugero ibyo binci intege ariko bikanampa n'icyizere cy'uko ubu ngubu abantu bari hanze ari abahutu n'abatutsi yamaze kubona ko uko byagenda kose ntabwo kubuza mu gusoza ikiganiro cyacu nuwe butumwa mwaha abanyarwanda n'abayoboke b'ishyaka ryanyu PDP Imanzi ndetse by'umwihariko muri ibi bihe byo kwibuka urakoze cyane yankore Matabaro nagira ngo mu gusoza mbanze nkushimire kuba wateguye ikiganiro kandi akazi mukora ndabizi ko mutabihemberwa ukirya mukimara ariko nagira ngo mbwire ko abanyarwanda bazabibuka kuko iyi ntambara turimo irakomeye cyane uburenganzira turimo gushaka abanyarwanda burakomeye niyo mvu rero mbabwira nti bravo mukora akazi keza cyane mukomereza aho ngaho ubutumwa nifuza rero kugeza ku banyarwanda muri iki gihe icya mbere ni ukubasaba gukundana kubahana gufatanya umugongo cyane cyane muri ibihe byo kwibuka abacu bagiye kandi tukibakunda ibyo bintu byose rero tujye tubibuka ariko tubibuke cyane cyane tubahesha agaciro tubereka yuko ubusumo badusigiye ibyo bazize tuzabizirikana ubuziraherezo kugira ngo bigiye kutazagaruka niyo mpamvu rero iyo numvise nk'umuntu nka Kizito aririmba ati ndi umunyarwanda igi bazizwa ndi umuntu sinzi niba abantu bashoboye kumva uburemere bw'ayo magambo njye nongeraho ko nk'uko nzanyarwanda basenga cyane mubwira imbere yo gusenga Imana mutabona
mujye mubaza mukunda mugenzi wanyu mureba kuko byo biroroshye kandi ibyo Imana kwerekana byo byakereka Imana yuko mu byukuri muyikunda niyo hambo rero uko niko kwibukanya kuri niko guhesha icyubahiro abacu bagiye icyo nsaba abanyarwanda cyose cyane cyane urubyiruko nuko mu byukuri urwo byiruko rwafata amaherezo y'u Rwanda urwanda uri imbere urubyiruko rwakumva yuko rureba kurushaho ikimbaza no kubona ko urubyiruko kenshi dutekereza ko abantu bakuru ariho bazarukorera ibintu byose nyamara ku isi yose urubyiruko ni urwa mbere rugira ute rutanga impinduka igaragara urubyiruko rwacyafite imyaka myinshi imbere aba bavandimwe bacu bafite imyaka 2020 guhera ku 2020 kuzamura nibwo u Rwanda rutezeho amakiriro yarwo kuko abo bana nta nubwo babaye muri ibyo bihe byose twabayemo nyamvu bafite rero mu by'ukuri amateka mazima bashobora guhimba bashobora gushinga bakareba ibyo twahibayemo tukayibigisha no bagahera ubwo ku Rwanda ruzima tukabafasha nyamuna agenda asaba abanyarwanda b'urubyiruko cyane cyane baba ari mu Rwanda baba ari hanze guhaguruka bakavana amaboko mu mpuzo wa mugani y'Abarundi tugakurura u Rwanda rwabo kugira ngo ejo abana tubyara abana babyara abana bavukira mu Rwanda bazaye mu gihugu kizira ubuhunzi kizira urwangano kizira urwikekwe kizira munyangire kikugira urukundo wa mugani rwose nugenda ngize ku magambo ya Kizito ndi umunyarwanda izajye banzizwa ndi umuntu murakoze urakoze Bwana Munyampeta kuba wemeye ubutumire bwacu twizere ko mu bihe bizaza uzadufasha mu biganiro byacu byaba ari ukwibusuhuza abanyarwanda bari mu Rwanda ari abafunze ari abari hanze ariko bafite ibibazo ariko twese tugafatanyiriza hamwe kugira ngo abadafite ibibazo biremereye bafasha abafite ibibazo biremereye kugira ngo twese duhagaranire kugera ku Rwanda rwiza abenshi twifuza murakoze Bwana Munyampeta murakoze nanyi yashimiye mu gusoza nakongera kwibutsa ko mushobora kumva ibiganiro byahise bya Radiyo Impala muciye kuri www.derwandan.com/ki nabibutsa kandi ko Radiyo Impala yumvikana guhera saa moya kugeza saa mbiri z'umugoroba buri munsi ku mirongo migufi kuri metero 16 ni ukuvuga megahertz 17,540 mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari mbaye mbashimiye abanyarwanda mwashoboye gukurikirana ibiganiro byacu by'uyu munsi We'll be right back.